Ndabakupita mwese ni ndabana mwese mwanya. Urugwa. Ano ni ndabana. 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 Ndabana.
Ugire inama bari abavandimwe, umbwire icyo nakora kuko njyewe uriya musista
ntago ari ngombwa byinshi ko umuntu abivugira hano ariko biri buze kumera biri burangire nabi kuko byenda kose ntago biri buze gukomeza neza gato mu buzima ntago nari nzi ko nzaza hano imbere yanyu mbereka ibintu by'amarira mbabwira ikintu mvuga amarira yarashize ariko biragoye kubona abantu bavukana bagakwiye gushyira hamwe aribo bahanganye mu by'ukuri uriya murumuna wanjye nkurikira bwa mbere niwe mukuru ntabwo yagakwiye kwihemura kuri murumuna w'umukorera biri urabona byamuteye amarira yagize amarangamutima yataye akazi n'ikintu kingenzi nakuyemo ntabwo nari nzi ko amutipe ameze kuriya pe nabonaga ari umutipe uri seriye gusa nyine ibintu buri kintu cyose kiba kubera impamvu ikintu kizajya kibaho mu buzima bwawe ujye umenye ko hari impamvu ibaye na abantu benshi barambiwe kuki ubuzima bwawe bwose ubuzana hano ku social media ariko hari impamvu binyomora binyomora igikomere mu by'ukuri reka mbabwire bino bintu bibaye bize kuba isomo kuri buri muntu hano mu by'ukuri ntabwo ari byiza ko wahanganira n'umuvandimwe w'umugabo birahungabanya biteza ibibazo si n'umugabo mwashaka ni umuntu w'umusore gusa mukundana gusa ngiye mu mbabarire mungire inama y'icyo nakora kuko narakaye mbese sinzi ukuntu meze byambabaje nta kintu mfite cyo kubabwira ntabwo uyu munsi nta morale mfite pe nk'uko mubibona nacitse intege mfite imbaraga nkeya kubera ibintu bibaye bino bintu bishobora no kurangira umugabo wanjye atabikunze kuko ntagakunda ibintu biri mu rwa seri kandi kuko nanjye ntabwo mbikunda bahise kandi kurondogora icyo mbasabye niyo mujye hasi muri comment mungire inama mungire inama y'icyo nakora nabuze amagambo yo kuvuga mu by'ukuri niba utanankunda niba utanakunda ibyo nkora ariko uyu munsi wumve ko nkeneye inama zawe nagira ngo ungire inama y'icyo nakora y'icyo na kuko bizimeke nsoze video ngire imbaraga nzahagaruka kuri kamera mbabwire muri make